Iyo mwibutse yuko तुम अपनी shopping trip का decide करो। Ubaye ukeneye izindi episode, कौन सी movie देखें? Twandikiye kuri WhatsApp yacu 0787743137. What a stupid question. Ariko mbega ikibazo cy'ubugoryi nari ndi kubaza! की तो movie देखते हैं। Nyine turaza kureba ya filime twajyaga tureba. Iyo filime ntabwo bayizi, ibyo ntabwo bigeze babiganiraho, nta makuru bafite. Ushobora gusanga Dave atayizi. अब please ये मत कहना। Ah, Dash, utambwira yuko ये एक बार फिर से देखने वाले हो। Ushaka kongera kureba ya filime yitwa DDLG, eh? Filime yitwa gutyo he, tangira guseka. वो माया की favourite. Izi si yo Maya yakundaga. जो माया को पसंद है वो मुझे। Ibyo Maya akunda nanjye nibyo nkunda. बहुत बार। Iyo filime warayirebye inshuro nyinshi. Time. Inshuro 344 cyane rwose, inshuro 344. Ushobora gusanga ataranayireba. Kandi nituyireba iraza ko ari inshuro 345. Ibaze kureba filime inshuro 344. Hey, warayifashe mu mutwe yose, ntabwo se uyirebera iki? Ubwo biba byerekana urwego rw'ubusazi uba uriho. Ngiye kureba inshuro filime inshuro ebyiri birangora, niyo mpamvu ntajya nireba ibyo nakoze. Ndavuga ntari ku busazi ndimo ni ubwoko ki? Aha sinaharebye, sinjye wahavuze. चलो। Tugende. तुमने तो अभी तक कुछ खाया नहीं है। तुम ऐसा करो, lunch finish करो और उसके बाद आ जाना। मैं तब तक movie लगाता हूँ, okay? Alright. Come. Hey, rebe. मुझे आपसे बात करनी है। Nshaka kuvugana nawe. देखिए कृष्णा, Reba Krisha, नहीं होने वाला है। Ibintu ntabwo bizoroha. रात दिन माया की acting करती रहेंगी। None se urakomeza wigire Maya kugeza ryari, Devraj? बस एक ही दिन हुआ है। Ibaze ko ari umunsi umwe urangiye. और मैंने भी ये सब यही सोच के शुरू किया था, अपने भाई का ख्याल Utangiye kubitekerezaho, रखना कि वो एक दिन जल्दी kwita ku muvandimwe wanjye, ठीक हो जाएगा, लेकिन वो दिन आज तक nizeye ko azakira, ariko ntabwo nigeze ntekereza ko bizagera ahangaha. Krisha, uriya ni umuvandimwe wanjye, उसके नाम कर दूं। Ndetse umwuka wanjye wa nyuma nawumutura. हम आपके लिए कर रहे हैं। Ibi byose ndi kubikorera wowe. Rero wowe uri kubikora umuvandimwe wawe, nanjye ibyo ndi gukora. हम भी तो आपकी पत्नी हैं। Niba Dasha ari umuvandimwe wawe, njye ndi umugore wawe, है ना? kandi ngomba guhagarara iruhande rwawe और kuri buri rutambwe rwose utera n'inshingano zanjye. अब उम्मीद Kandi ndabizi uzabona और जमा अगर Dashi akira vuba ngaha. हालात में बहुत सुधार होगा। Ntabwo Jayama yigeze kuvuga yuko Dashi देखना, azakira. बहुत जल्द Ibyo uzabibona vuba aha ngaha. माया की जरूरत नहीं पड़ेगी। Ntabwo azongera gukenera Maya, ndabizi Maya nta Daksh. Dashi jya kureba Dashi. Daksh. Hano Dashi. Daksh. Dashi we ageze hano, ni ibintu byamenetse. Daksh. Dashi. Daksh. Hey. मैं यहाँ हूँ। Ndi hano, ndi hano. Rebe biba bigenze bite ngaho ageze yatese kandi abaye iki? Oya, ehehe, ehehe, ndende hano yewe. Tumi kureba hano hari filime yari ari kureba bya Salman Khan. उठो, उठो। Rebe. Daksh, उठो, उठो, देखो। Haguruka yewe, televiziyo yazimye. एक फिल्म का scene Ni था। Scene ya filime yewe. तुम्हारे साथ। Turi kumwe, sibyo? Relax, हाँ। Tuza rero, tuza. Ah, वो मैं ना movie का setup कर रहा था bo nari ndi kugerageza kuba twa और मुझे twapanga ukuntu twarebera hano filime, nibwo nahise nibuka iby'impanuka ngira ubwoba. Ah, ntuhangayike. God माया। Imana ishimwe ठीक हो। ko umeze neza. तुम वापस आ गए। Imana ishimwe ko wagarutse pe. Rebe. Promise करो कि तुम मुझे छोड़कर कभी नहीं जाओ। Nsezeranya rero ko utazigera unsiga. Rebe, nsezeranya wenyine. Ntabwo bifiringa nk'uko Maya yabifiringaga. Ndeke- Ukuntu nyine uhobera inshuti yawe. ऐसी कोई भी फिल्म भी देखोगे जिससे तुम्हें वो accident याद है। None kuki washatse ko tureba filime ikwibutsa impanuka? Ntabwo nzongera kureba iriya filime nziza cyane. Rero tujye turebe filime. Rebe. Remote. Mereza telekomande defu we. Rebe, tugomba gushyiramo agafilime. Rebe, njya kureba filime ariko uyu nguyu amwitegereza. Uyu muvandimwe ntazantwara umugore we. जाते हो ना, lights off कर देना। Zimya amatara n'ubu uri gusohoka. Movie देखना बिल्कुल पसंद नहीं है। Kuko maya ntabwo ajya areba filimi amatara yaka. Ibyo bintu ariko ni amakosa, niyo mpamvu usanga abantu benshi bararwaye amaso kureba kure, kubera kureba filimi bazimisha amatara. Ibyo bintu ntimukabikore, mujye mucana ahubwo menshi murebe filimi ihagaragara, hapana kurebera filimi mu mwijima, ntabwo ari byiza, byica amaso. Abantu bajya bambaza ese kusobanura cyane kutajya urwara amaso? Maya. Nzaba mbareba. राज सिमरन को बोलेगा पलट। Batangira kuganira kuri filimi, ariko uko amufata agatangira gufuha. Ngaho buri kera ntabwo byabaga ari big deal, ariko bitangiye kuba big deal. Ariko ubundi Kirishari utamukunda, ibaze ko nanjye ndi mu rukundo nawe, araza kumpitana. Noneho yarahindukiye we. Arazimya. पूरी तरह से ये फिल्म याद है, मतलब हर Filime yose ndayibuka, buri scene yose, buri sasu. Too good. Njye nkunda Sharukani rwose. Rebe ibi bikamurya sha. Ahita amukwita aka message. मैं बाहर आपका इंतजार कर रहा हूँ। Ndagutegereje hanze. कीजिए, हम ठीक है, आप प्लीज जाइए। अगर दक्षिण ने आपको देख लिया तो उन्हें बहुत अजीब लगेगा और फिर वो शक करेंगे। Biraza gutuma mukekakeka. Krishna. Kirisha we. Sorry. Sorry, ni njyewe, ntabwo ari Kirisha. वो नहीं जिसकी तुम्हें उम्मीद थी। Ntabwo n'ubundi ndi uwo wari utegereje. Arabizi uyu mukobwa, nakubwiye ngo तुम्हें अब tugomba kumwitondera, ntawamenya, twabonye ko afite umugambi utari mwiza. कि एक बार बन गई। Twese turabizi yuko Kirisha ari buze yahinduke Maya, ndetse Dashe ntabwo azigera amusiga ari wenyine. Ntabwo nigeze mbitekerezaho. चाहता हूँ ये जो भी हो रहा है जल्दी खत्म। Ariko ndashaka ko ibi ngibi birangira vuba. Ni gute biruze kurangira, Dave? I mean, Icyo ushaka kuvuga nyine. Imagine की थी तुमने। Ni gute wakimashina iherezo ryabyo, eh? दक्ष के हाथ में माया का हाथ। Nibutse ukuntu asize bafatanye. Dev. Dave. दक्ष के दिन की शुरुआत माया से होती थी और माया पे ही उसका दिन खत्म होता था। Umunsi wa Dash watangizwaga na Maya ukasozanywa na Maya. हमेशा साथ रहते थे, in fact Ndetse bavugaga ko bazahorana. दक्ष के साथ रहती थी। Ndetse Maya akaba yamara umwanya munini ari kumwe na Dash kurenza uwo mwabaga muri kumwe n'aka kanya. Rero Roma, uriya ni Kirisha we, ntabwo ari Maya. बन जाने से दक्ष तो नहीं बदल जाएगा ना? N'ubundi kuba wamwita Kirisha cyangwa Maya ntabwo bizahinduka kuri Dash, urumva? कभी नहीं छोड़ेगा। Ntabwo azigera amuva iruhande. Ha! Ndetse rero uyu ari gukora ibishoboka byose kugira ngo erega mubone, kandi nibyo rega. से कम तुम्हारा भाई खुश। Byibura umuvandimwe wawe arishimye, ariko se ubundi wandebye ntabwo ubona ko ndi umukobwa? Rero sintekereza yuko की खुशी से दूर कर दोगे। wafata Dashe ukamutandukanya n'ibyo byishimo. नहीं करो। Ibyo bintu wabikorana? Ntabwo wabikora Dave we, ntabwo wabikora. Ehehe, hari ubwo rata wabyemera? Ah, ah, ntabwo nabyemera. Reka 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 reka. Ha, ibyo byose ni ukugira ngo Roma yibonere umwanya. Yaje hano, rebe, yaje hano atangira kumwara mu tuntu tw'ududosiye. Ha. आपने खाना खाया? Wariyera? भूख नहीं। Oya, ntabwo nshonje. Wese wariye? हाँ, हमने पिज्जा और पॉपकॉर्न खाया। Nariye pizza ndetse n'injugu. Ibaze, ariko ibiryo bitajyanye. ये हमारा पेट नहीं भरता। Ariko ibyo biryo urabizi ko bitajya bituma numva inzara ishize, uretse tukajya gusangira. Ibyo se ni ibiryo ashaka ko ari ibitunganyegera. Ibyo ni ibica mu isafuriya bagateka bigatogota. Biriya rero bindi ni ibicira ubuzima, kandi sha nibyo biba binahenze. Nibwo burozi nabonye buhenda, kandi abantu bakabugura basheshekaye. Ehe. हर पल है हंसी ये शुरुआत है। Akamwitegereza. इनकार में Mbere yari kuhabona Kirisha we, keretse nk'ubu nka Dasha ageze gutya agakanguka agasanga akavuga ati: "Se iyo misatsi wayigize ryari?" मतलब ऐसे जैसी आप हैं। पूरा दिन मुझे ये लगता रहता है कि जैसे मैं आपको कहीं ढूंढ रहा हूं। लेकिन हम तो यही थे। हाँ, थी, लेकिन माया के कपड़ों और इस विग के पीछे छुपी हुई। Nyo. अब वो तो आपको अच्छा लगता होगा। Natekerezaga kuri buze kubyishimira, ariko kuri buze kubikunda. हमें ना यही खाना पसंद आता है। Njyewe nkunda ubu bwoko bw'ibiryo. का खाना ज्यादा enjoy Ndetse namaze kubimenya yuko करते हैं। ukunda ibiryo byatetswe pe. कि Pana biriya by'ama fast food. कैसे करते थे? Ariko sindi gusobanukirwa ukuntu Maya nawe ntabashije kubana ari sire iri aho ngaho. कि आज के लिए माया माया बहुत ज्यादा नहीं हो गया? Ariko se ibintu bya Maya ntitwabiganeho cyane wa munsi ra? तेरा असर हो तो गया है। Cyane rwose, ni ukuri Defuraje. जारी रखना है, उसके लिए माया जी Ndetse ngomba gukomeza kwijijisha bikagaragara ko ndi Maya. के बारे में जितना जानेंगे ना, Ariko uko nkomeza kugenda amenya ibya Maya byinshi, उतना अच्छा होगा। हम ni nako bizaba byiza. जितना उतना उनकी तरह बन Kuko nyine uko nkomeza kumenyaho byinshi, पाएंगे। आपको उसके जैसा niko nkomeza kuba nkawe. Uyarega nta mpamvu yo kumera nkawe. लेकिन हमें लगा हम Ariko natekerezaga ko aricyo wari uri kugerageza gushaka ko ngeraho. Hatangiye kwisubiraho, urebe. मेरा मतलब है कि Icyo nshaka kuvuga, आपको माया बनने की सिर्फ एक्टिंग करनी है। wowe icyo ugomba gukora ni ukwigira nka Maya, ariko ntabwo ugomba kumera nka Maya. लेकिन हमने Ndabyumva. जी के सामने ना कोई भी गड़बड़ी करे। Nyine ibyo byose ndabikeneye kugira ngo nta sinshaka kongera kubizambya इसलिए तो imbere ya Dashi. हम से माया जी के Niyo बाद mpamvu nshaka kumenya buri kimwe cyose cya Maya. बन पाएंगे। इसीलिए। Nibwo nzabasha kumera nkawe. Oya, ndabyanga. Ibintu bitangiye kujya ku rundi rwego. चली जाए। Niyo mpamvu nyine nashaka kugenda, niyo mpamvu nashaka kugenda. Hey, umukobwa yagarutse avuga ati: "Ngomba kurwubaka, n'ibyo bansaba nkabikora." None umugabo akavuga ati: "Reka, reka, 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 ntabwo nabyemera." Ehehe. आपको लग रहा होगा कि आपने हमें बेवजह मुसीबत में डाल दिया। Ushobora kuba utekereza kuba wanshyira mu byago nta mpamvu. हम बिल्कुल ठीक है और आप हर चीज Ariko ibyo bintu ntabwo ari kuri meze neza. Daksh ji के साथ जो भी हुआ उसके Niba uri gutekereza kuri kungora, मैं मानता नहीं मैं oya, meze neza, njye ntabwo mbyizeye, ndabizi. क्योंकि दक्ष के इस हाल का जिम्मेदार मैं हूँ। Ibyabaye kuri Dashi ni biteye और आप Devraj, ariko byatewe n'impanuka. क्या किसी को चोट पहुंचाने के लिए Nta kintu wigeze ukora cyababasha umuntu, क्या था ndetse nta n'ikibi uba ugamije rega. का बोझ अपने सीने में लेके रहेंगे। जब तक वो Kugeza ubundi uzabana n'uwo mutwaro kugeza ryari? ठीक नहीं हो जाता, Kugeza igihe akize. Nadakira se? मन में लोगों का डर नहीं निकल जाता, Na kugeza umunsi azarekera gutinya abantu agatangira kuvuga, तब तक मैं इस बोझ icyo gihe nyine को डालूंगा। nzakomeza nikorere uwo mutwaro w'umuvandimwe wanjye. Sir, Devraj we. आपने अपने दिल में खुद के लिए इतना गुस्सा भरा हुआ है। Muri wowe wagiye wishyiramo umujinya utari ngombwa. ये जो प्यार है ना, Ibaze ko utabasha no kwirega, इजहार भी नहीं कर पा रहे हैं। utabasha no kuvuga yuko unkunda kubera nyine umujinya wagiye ukabundikira muri wowe. Ibyo bintu ntabwo ari byo. को लगता है Nyine कि आपको खुश होने का हक नहीं है। wumva yuko udakwiriye ibyishimo, देंगे। ariko ntabwo nzigera nkureka ibyo bintu biba kubera ko ndakuzi. पता है हमें क्या लगता है? Kandi uzi ko niyumva. हमें हर खुशी के Ni हकदार। ukuri ukwiriye ibyishimo byose umuntu yabona mu isi. आपको प्यार दे Ukwiriye urukundo, ukwiriye gukundwa. का एहसास हम आपको दिलवा के रहेंगे। Kandi ngomba gutuma ubimenya. Devraj sir, हम चाहते हैं कि आप Ndashaka yuko rero uza kwiha amahirwe, Defuraje we. कि आप Ndashaka yuko आप हमसे कहें कि ndashaka yuko umbwira आप हमसे प्यार करते हैं। ko unkunda. Karabaye, umukobwa rega arashaka urukundo hasi hejuru. None se ko babanye, none naba ndi kumurenganya pe. None ko babanye. हम आपके मुंह से ये बात निकलवा के रहेंगे। Ndetse hari umunsi nzatuma ibyo bintu bivuga, के सामने खुल के कहेंगे ukabivugira imbere y'abantu bose से प्यार। yuko unkunda. Rebe. हम अपने सपनों को, अपनी परियों की कहानी को, सबको सच करने के लिए अपना सब कुछ Njye niteguye gukora buri kimwe cyose, umugani wanjye uze kuba impamo. क्या आप भी तैयार है? Uriteguye se? Eh? Uriteguye? Icyo ndi kukubaza, uriteguye? Maya winjiye ahamagara Maya. Hey! Ageze ahangaha yaguye mu kantu bitewe n'ibintu abonye. Maya aramubura. Iyo agera ahangaha yari bubone ko atari Maya. तुम भाई? Tashe, ni wowe Devu we? कहाँ है? Ese Maya ari hehe? वो मैं ऐसे गुजर रहा था तो मैंने Nanyuze kuri kino cyumba numva ijwi ryawe. यहाँ क्या कर रहा है? None se uramara iki ahangaha? वो Njyewe वो हाँ, मेरा फोन, अपना फोन भूल गया था। अच्छा। दक्ष। Dash, ubwo ni ukuvuga ngo agiye guhita agaruka nka Maya. यहाँ क्या कर रहे हो? Uramara iki ahangaha aya masahara? हमने कितनी बार देर रात तक बातें की हैं। Ariko se wibagiwe yuko twajyaga tuganira kugeza bwije kandi tukaganira inshuro nyinshi? इस बात से सरप्राइज्ड हूँ कि Ahubwo njye ntunguwe no kubona Deva arangaha. Ubundi Deva aramara iki ahangaha? Ha, hari amakuru adafite. Oh. Hari amakuru adafite. Ah, जा ही रहा था। अच्छा। Nanjye nari ngiye, okay. चलो माया, मुझे तुम्हें ना एक पेंटिंग दिखानी मैंने Umva, ndashaka kukwereka painting narangije uyu munsi. Daksh. Tugenda umbwira uko uyibonye. Dash we. तो अभी भी यही है। Ese uracyarangara, ntabwo ugenda? कहाँ जा Ngira ngo baramwirukana mu cyumba cye. माया, तुम भूल कैसे गई? Ese Maya, ni gute wakibagirwa? Ntabwo ubizi study room में जाता है। ko Dave yajyaga ajya muri study room hagati mu ijoro, niho yajyaga akarara. Kumbe noneho ubuzima bwarahindutse, ubuzima bwarahindutse. सोने। Niho yararaga. दरअसल मैं जब भी Rimwe na rimwe najyaga nkora nkagasoza ntinze. माया। Ntawe ariho ndara rwose Maya. Ha. कभी कभी का मतलब? Rimwe na rimwe nyine. रोज। Aya ni Dave yabikoraga buri munsi, apana rimwe na rimwe. Ntagushuke, yabikoraga buri munsi. चलो चलते हैं। अब दक्ष, मुझे ना आज बहुत नींद आ रही है। Oya, uyu munsi ndumva mfite ibitotsi, sibyo? माया, तुम्हें हो Maya. पहले तुम्हें भाई के स्टडी रूम में शिफ्ट होने के बारे में नहीं पता और अब तुम सोने के बारे में बोल रही हो। तुम तो 12-1 बजे से पहले सोती नहीं हो। Ntabwo ajya kuryama mbere ya saa 6. दक्ष, दरअसल Ni ukuri nyine Dash we, Maya araguhangayikiye. आराम की जरूरत है। Ariko ukeneye kuruhuka pe nawe. जाऊंगा, पहले मुझे माया को painting. Oya, njye ndaza gusinzira ariko mbanje kwereka painting Maya. Hey, tangiye kuza undi muntu witambika, ubona ko ibintu byabo byari bitangiye kugenda bijya ku murongo. Abavandimwe namukubita umujugujugu shaho. Maya. Uraza kwitaba uze kubona umugore nka Maya, nako nka Krisha, kuba bitoroshye. Ehehe, Jayamara arabibona ibisa byo noneho ni ibiki? Amenya ku mugore mvuna koko? Ntabwo kubita umujugujugu ukagenda ucumbagira. Do Devo bitangiye kumubabaza. Ariko umugore sha. तो क्या Ibaze ikintu Bibiliya yanditseho ngo tubonye umugore. दक्ष ठीक नहीं ऐसे ही आपकी जिंदगी रुकी रहेगी और कृष्णा उनकी जिंदगी भी बस ऐसे ही थमी रहेगी। Ubwo ni ukuvuga ngo ubuzima bwa Krisha bugiye kuba bufashe pause. Kuri iki ubuzima bwa Krisha bwaba bufashe pause? लेकिन वो आई ना। Nubwo ntamushakaga ariko yaraje. इसलिए आई है क्योंकि वो आपसे प्यार करती है। Icyamugarira aha ngaha ni uko agukunda. उन्हें None urimo urakureba iki? आप भी नहीं कर रहे। Ntabwo uri kumushyira mu buzima bwawe. के रिश्ते के बारे में कुछ Ibaze ko नहीं बताया nubwo atabikubwiye, आपने उन्हें। उन्हें बताने से क्या होगा? nubwo utigeze umubwira byinshi by'umubano wa Maya, जी हाँ, ibaze rero ndamutse mubwira byagenda bite? Krishna को यहाँ से जाना ही होगा। वो अपनी जिंदगी बर्बाद नहीं कर सकती है। Ntabwo ubuzima bw'abagomba kubujugunya inyoni ko abonye gutyo gusa. आने देते। क्योंकि None kuki utamureka ngo akwegere? पता तकलीफ दी है। Nuko nagiye mutera umubabaro mwinshi. साथ जिंदगी बिताने की झूठी उम्मीद Rero nanone ntabwo nakongera kumuha icyizere kitari cyo नहीं दे सकता हूँ मैं। ko azamarana ubuzima bwe nanjye, kubera ko icyo cyizere kiramutse kivuyeho और जब अपना प्यार nawe nyine urababara. भी पास ना होना दे राज, Ubwo urukundo rwawe utari kumwe nawe तो दिल टूट जाता है। Umutima wawe warababaye. एक बात बताइए। Rero gira icyo mbwira. अगर दक्षराज यहाँ पर नहीं हुआ, Ibaze Dashiraje abaye atari ahangaha. Krisha को अपने करीब नहीं आने देते? Ese ntabwo noneho wareka Krisha ngo akwegere? हाँ, नहीं आने देता। Oya, ntabwo nabyemera। तब भी उन्हें जाने को कहता, क्योंकि वो मेरे पास रहकर अपनी जिंदगी बर्बाद Rero ntabwo yakwangiza ubuzima bwe agumana nanjye. Kuri iki ibyo wabivuga Jama? अगर वो मेरे पास रही, Aramutse agumanye nanjye, भी सिर्फ बर्बाद ही होगी। ubuzima bwe ni ukwangirika, nta kindi। मैंने मॉम डैड से प्यार किया, वो Njyewe nkunda mama na papa, ariko barapfuye। मेरा भाई, मैंने उसकी Umuvandimwe wanjye nangije ubuzima bwe। जिंदगी में आई और वो Maya nibwo yaje mu buzima bwanjye arapfa. Afite ubwoba bw'uko na Krisha, करीब जो भी आया है, uwo ari we wese ugerageje kunyegereza, बर्बाद। ubuzima bwe burangirika. Uya wivuga gutyo। हादसे थे। Biriya byose byari impanuka। लेना देना Ntaho bihuriye nawe। कोई Byabaye, वजह से नहीं था, ये सब ndetse amakosa ntabwo ari ayawe। हादसे थे। तोरे हाथ Yari impanuka, nta kindi। मामा, Ariko kuki impanuka ikomeza kuba ku bantu nkunda? उन लोगों के साथ हैं? दिल के सबसे ज्यादा करीब थे। Abantu bari hafi yanjye। अपनी जिंदगी Noneho लाकर उन पे और rero kano kanya kuzana ubuzima bwa Krisha mu buzima bwanjye, खतरा नहीं डाल सकता, ntabwo nabikora kubera yuko nibuze kuba nkiri ubuzima bwe mu kangaratete। कि जब से मैं उनकी लाइफ में आया हूँ, उनकी जिंदगी पे कोई Ndetse kuva najya mu buzima bwe, ना कोई खतरा ही बना है। ubuzima bw'igihe cyose bwisanga mu bibazo। दबाने वाली रस्म में वो आग के बीच Uribuka cya gihe turi gukora umugenzo, में फंस गई थी। ko yisanze yafatiwe hagati mu muriro? गोली चली। Nibwo nyuma yaje kuraswa, urebe। फिर राघव ने उन्हें जिंदा जमीन में दफनाने Ndetse Ragava yagerageje kumushyingura mu butaka ari muzima. Ibyo byose turabyibuka। जब से उनके हैं? साथ रिश्ता जुड़ा है, Kuva yabana nanjye, उनके साथ कुछ ना कुछ, icyo yahuye nacyo ni ibibazo gusa। और अब मैं उन्हें अपने करीब लाकर उन्हें और ज्यादा Rero kumureka akaba ari hafi yanjye, मुसीबत में नहीं डाल सकता, क्योंकि अगर उन गलती से byaba ari nko kumushyira mu byago। भी कुछ हो गया ना चाहिए। Kandi nihagira ikintu kimubaho, nubwo yaba ari ikosa ryaba ribaye, sinzi ko nzabasha kwibabarira, sinzi ko nzabasha kubyihanganira. Niyo mpamvu rero nahisemo yuko भी हो जाए, icyaba icyo ari cyo cyose, खुद के करीब कभी नहीं आना। ntabwo nzigera ndeka ngo Krisha anyegere cyangwa abe umuntu wanjye wa hafi. Ari kubivuga Roma abyumva बनाइए। ku mutima. Buriya wa Roma ari kuvuga ati: "Aha, komeza ubifate gutyo." Nanjye ndahita ninjiramo mubwira ati: "Ariko Devu, buriya rero mu bakobwa bose ninjye wakihanganira guca muri ibyo byose." Roma ari kubyumva avuga ati: "Aha, aho niho ho." Ya, reka nze dukomeze n'izindi episode. Yari episode ikurikira, ndetse mbabwira yuko ubaye ukeneye izindi episode cyangwa izindi filimi zose dusobanura, twandikire kuri WhatsApp yacu 0787743137. Ciao ciao.